nyoboraho gutese ni ukubenguka imico ye, ni ukubenguka ingeso ze, yego ni ukubenguka kuba afite maturite mu gukunda Imana. Ibyo nibyo nasabaga nari naratondetse. Murabizi iyo turambagiza, iyo abantu barambagiza bashyira ku rutonde, ugakora urutonde. Hari abashobora kwandika page gashira bafite ibyo basaba ngo ku muntu uko yaba ateye, uko yaba ameze. Ntabwo ashaka umuntu usa gutya w'inzobe, w'igikara, mugufi, muremure. Twona ntabwo wagiye twongeraho. Nkubwiza ukuri ibyo ntago nigeze mbijyamo. Ntago nigeze mbijyamo, nkubwije ukuri nk'umuntu w'Imana. Ngewe kondisiyo ya mbere uko nayo ntondetse ibintu. Icyambere umuntu wubaha Imana. Amen. Wubaha Imana by'ukuri atajijisha. Kandi nkaba ndi convaincre. Nkaba numva muri je nzi neza yuko Imana izamunyereka kuko ntijibeshye. Uwo muntu ukunda Imana uzayubaha mu kubaho kwe kose no kubana kwacu, uzashyigikira umurimo nahamagaye gukora kuko numvaga umurimo uzakomeza. Ntazi ngo bizamera gute. Uwo muntu ugira ingeso nziza, uwo muntu uvugana ikinyabupfura, ubwo bishoboka. So Imana rero iduha ubwenge aho muherereye hirya no hino. Turasenga ngo buri umwe asobanukirwe Imana yiringiye, imugira inama, kandi yigishije Imana inama kugira inama nziza, ukamenya uwo muzubakana. Hari igihe bakurangira, hari n'igihe wasenga Imana ikakubwira ngo nuriye, kandi watera urutambwe wamubwira ugasanga nawe ari ready. Yavuze ukuntu yateye urutambwe igihe kigeze, yabwiye Imana, abwira Joy. Joy aremera. Joy yihangane ko turamugarura mu magambo yacu, ni inshuti yacu, turamukunda, kandi ko nk'uko yabivuze wenda batamuzi ni ukuri. Izo character zose yavuze Bahire niko ngewe ndamuzi. Joy tukorana umurimo w'Imana. Rero nawe aho uri washaka neza bigakunda. Yesu nashimwe cyane. Inshuti zacu, inshuti za Mumuriza GB Ministries, twongeye kubiyegereza tuvuga ngo muraho, muri amahoro. Hari indamukanya tugenda twibagirwa tutakiramukanya kubera kumenyera injyana imwe, ariko turabasuhuje mu izina rya Yesu. Aho muherereye hirya no hino turavuze ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri. Tubashimira uburyo mudukurikira, uburyo mudushyigikira. Imana y'amahoro ibaha umugisha aho muri hirya no hino. Abari hanze mudukurikira, Imana ibaha umugisha. Inshuti zanjye twabanye n'ubu turacyabana, ariko ndavuze ngo Imana y'amahoro ikomeze kubanezeza uko mudukurikira, mutwandikira, mutubwira ibibanezeza, mutubwira ibyo twashyiramo n'ibyo twakuramo. Rero Imana ibaha umugisha cyane. Turongeye kubiyegereza abanyeshuri bagenzi bacu abo twiganye, abo tukiri kumwe, nabo tutakibonana, ariko ndakwinginze ngo wowe nudukurikira ukabona ikiganiro twakoranye n'umukozi w'Imana Pastor Bahire, uzace mu gikari unyandikire cyangwa wandikire Bahire, hanyuma tuzabonane. Nawe dukeneye kumva uko wagendanye n'Imana muri iyo minsi yose. Rero uyu munsi twongeye kugirirwa neza kongera kubona umukozi w'Imana Eugene Bahire. Ni umukozi w'Imana agendanye n'Imana imyaka myinshi, ageze ku kigero gishimishije. Ubwo duherutse gukorana ikiganiro tubwiye ngo aranezerewe cyane, ngageze ahantu heza yumva yongeye kunezererwa Imana cyane. Rero twongeye kugirirwa neza no kumva kugira ngo aze tuganire ku rindi jambo tugiye kubabwira, ariko mbere yabyo reka tumusabe abanza basuhuze abiyegereza. Ni karibu Bahire. Urakoze cyane Sister Goreti. Ni ukuri ndishimye cyane kuri ubu butumire. Yego. Nshuti muduteze amaso ndetse n'amatwi, muduteze amatwi, turabashuhuje. Kandi tunejejwe n'uyu muteguro. Murakoze kudutumira muri iki kiganiro kuri Mumuriza TV. Rwose abo tudaherukanye mwese muzakurikira kino kiganiro, ndabashuje kandi mbifurije amahoro y'Imana. Amen. Amen. Burya amahoro y'Imana tubaye tuyagura, sister, twahendwa. Buriya twabona amafaranga, ahantu twabonera amahoro usibye mu nzu y'Imana. Ni ukuri. Hari amahoro kandi asendereye kwa Yesu, ariko ashingira kuko turimo neza. Amen. Amen. Ashingira kuko turimo neza kuko umwami wacu Yesu twizeye ntago abangikanywa. Yego. Ntago abangikanywa. Yego. Amen. Amen. Yesu aguha umugisha cyane. Uvuze amagambo akomeye. Ntago umwami twiringiye cyangwa twakurikiye abangikanywa. Bivuga ngo ugomba kumesamo kamwe. Kugira ngo umese kamwe rero ugomba no guhitamo neza. Tugiye kuganira ku kiganiro, tugiye kubabwira mu kanya, ariko tubanze dusenge.
dusaba Imana kugira ngo tubigendanemo. Data mukunzi mwiza, tuguhaye icyubahiro, urukundo rwawe ruratunyura, tunyurwa n'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Urukundo wadukunze Mwami, nta kindi twarugereranya nacyo, duhora tunezererwa muri rwo kandi tuzabana narwo iteka ryose. Rero uyu mwanya wongeye kuduha kuganira, duhumurizanya, dukomezanya, tubwira bene data kugira ngo bakwiringire kurushaho, kuko ntawe wo kwiringira n'umwe ushaka gukorwa n'isoni. Turasenze ngo uvugane natwe. Umukozi wawe Bahire Mwami, wongeye kwemera kuza kuganiriza abantu badukurikiye, umuhe umugisha kandi umugirire neza. Amagambo agiye kutubwira reka tubere inkomezi ku batarahitamo, ku bahisemo, tumenye inzira twanyura kugira ngo turusheho kukunezeza no kugenda mu nzira zawe. Turagushimiye kandi turaguhimbaje mu izina rya Yesu, amen, amen. Nikaze rero inshuti zacu, nanone tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo mbese ni gute wamenya uwo muzabana? Ese ni gute wahitamo neza? Ese waba warahisemo neza? Umugore ufite, umugabo ufite, mubanye neza, Imana iguha umugisha kuko wahisemo neza. Ariko muri uko guhitamo neza nzi ko umuntu aba ayobowe n'Imana. Rero abahisemo neza Imana ibaha umugisha cyane cyane, kandi mukomeze mugire inama n'abandi kugira ngo nabo barusheho kugendera mu kubaho kw'Imana yacu. Rero Bahire tugiye kumusaba kugira ngo atuganire ngo mbese ni gute wamenya uwo muzabana, ni gute wahitamo neza. Nagiriwe ubuntu rero kumenya umufasha wa Bahire, namumenye kera tukiri abakobwa igihe kimwe. Joy Bahire, turagushuhuje mu izina rya Yesu aho uherereye. Ndabizi ko mufite urugo rwiza. Yagusuhuje cyane umukunzi wawe. Ndabizi ko mufite urugo rwiza, ndabizi ko munezerewe, mufite abana beza, mubanye neza. Buriya twe abamama tujya tuganira, noneho duhuriye mu nzu y'Imana duhana ibyifuzo dusengera, urabivuga uti uyu muntu ko bimeze kose yubatse neza. So rero Joy Bahire ndamuzi akiri umukobwa, nanjye ndi umukobwa. Twabonyeho rimwe bari ku ishuri Kagarama, yarabaye Kagarama ruguru, njye nari naravuyeyo ndi umukozi nkorera ahantu, nyuma Kagarama baza kugira ibintu by'imyigaragambyo, nuko so abana baratoroka benshi cyane. Ngirirwa rero ubuntu burya Imana guhuza abantu ntago ishingira ku kintu gitoyi kandi kigahinduka nyine ikintu gikomeye, kigahinduka foundation, mbese umuntu yurira kugira ngo amenyane n'undi. So rero iyo strike cyangwa kwigaragambya kwa Academy Kagarama byatumye menyana n'umugore wawe, waje kuba umugore wawe. So rero abana benshi barahunga, mu bahunze urumva nawe yararimo, baracika n'abana nyango bari nka 3 cyangwa 4 baraza ahantu nakoraga hariya haruguru Mureto Kicukiro. Ubwo ngewe urumva nari naramaze gusohoka mu kigo nkora, baraza umuzamu bati hari umuntu, hari abana baje bagushaka bavuye ku ishuri, ese barashaka ikintu uko. Ndabakira kugira ngo tutajya muri rwinshi. Noneho harimo waje kuba umugore wawe ari we Joy Bahire. Ntabwo namusabye uruhushya ngo mbivuge, reka mbirekeraho, ariko niho twahereye tumenyana. Nyuma nza kumenya ko ari wowe washatse. Biranezeza cyane, avuga what kandi namubonaga ari umukobwa witonze uvuga make, aranshimira cyane ngo nabafashe, kandi numva ntacyo nigeze mbafasha gifatika, ariko aranezerewe. Nyuma rero duhuye yambwiye ko ari we mugore wawe, nako mwaraganira kubwira nyine ayo mateka kuntu ku ishuri byabagendekeye, muza kumbwira reka ari byaranejeje cyane. Hanyuma ndavuga ni Bahire tuzavugana, mubaze ni gute wamenye ko Joy yakubera umugore mwiza, mukabana neza nk'uko umubanye, mugakundana. Ni gute wamenya umuntu muzabana? Yaba ari umugore yamenya umugabo, yaba ari umugabo yamenya umugore. Ubwo nanjye ushatse wambaza ngo ese wowe byakugendekeye bite, ariko ibyo tuzabishakira ikindi gihe. Ariko ndagira ngo umbwire ngo ni gute wamenya uwo muzabana. Akaramata. Yesu aguha umugisha. Urakoze ku icyo kibazo cyiza muvandimwe Goreti, kandi sinavaho ntagushimiye rwose. Iki kintu mwakoze cyo kwakira madame icyo gihe, ndumva bari baje ari abanyeshuri, ari abantu bato bameze nk'abahunze. Kuri icyo kintu cyari cyabaye cy'umwigaragambyo. Yego. Ndumva haciye igihe ngira bashobora kuba yarampaye nk'iyo nkuru, ndumva mise nyibukaho bitari cyane. Ariko iki kibazo ubajije ni cyiza, ahubwo ntabwo nari nzi ko dutahiye n'ubukwe. Ngewe ubukwe bwawe narabutashye. Ubwiye ni amande mbese ndaguca amande. Imana yagize neza kutwubakira uburyo itwubakiye. Gusubiza icyo kibazo rero
nk'umuntu w'Imana, nka experience mbona mu murimo w'Imana no mu kwizera, ubwo tugiye kuvuga ni mu buryo bwa gikristo. Yego. Kera abantu bashakaga mu buryo bw'ibihe bya kera, babarangiye, hakaba umuranga, hakaba umuranga, nka nyirasenge w'umusore, nka nyina wabo, bakaranga bati kwa runaka hari umukobwa mwiza. Mu gihe barangira umuntu umuryango nyine bafitemo umusore ugerera igihe cyo gushaka. Hari n'ibyo bajyaga bakora by'imico yo guterura. Noneho turimo turavuga ururimi rwo mu nzu y'Imana, rw'abakristu, rw'abantu bizera Imana kandi bakayoborwa nayo. Urushako, icyo twamenya, twabwira abadukurikiye, abazadukurikira bagakurikira kino kiganiro, urushako ni isezerano ry'abantu babiri. Aba bantu bahuye batarakuranye, ariko iri sezerano rishingiye ku rukundo. Uru rukundo rero rudutegeka umwe kuba uwundi n'undi akaba uwundi. Umwe ntasigara ari uwe ngo yigenge. Iryo sezerano rero rikaba rikubiyemo ko aba bantu bashakanye ari babiri, bishingiye ku rukundo. Hari ibyo umwe asabwa bimeze nko gusubiza ibyifuzo bya mugenzi we igihe cyose cy'ubuzima bwabo bwo kubaho. Ni ukuvuga ngo uru rukundo ruri hagati yabo rutumye bagirana isezerano, rubahatira gukorerana, gushyigikirana, kunezezanya, kuzuzanya, gufashanya mu buryo bwose. Ni isezerano rero twita ngo ni lifetime. Ni ukubana ubuziraherezo. Guhitamo rero uwo muzashakana, turaza kwifashisha Bibiliya, ijambo ry'Imana, turebe ukuntu Isaka, umwana wa Aburahamu, bamushakiye umugeni, uburyo kurambagiza byakozwe. Kandi turaza no kwifashisha na experience, turaza no kwifashisha ubuhamya. Rega ubuhamya ni ibyo twanyuzemo, ni uko ibintu byatugiye. Hari ushaka umuntu mu bo bakuranye kigero kimwe, barakuranye ku musozi umwe, biganye no mu mashuri, barabanye mu nzu y'Imana, bararirimbanye muri korari, bakoranye imirimo itandukanye, cyangwa se umwe iwabo bari batuye kuri aka gasozi, abandi bari hakurya ya hariya, hakurya y'aka, bakajya bagenderana, bafite ibyagiye bibahuza. Abantu bajya ntibabura impamvu, ntibabura, abanyarwanda bavuga ngo impamvu ingana ururo. Abantu ntibabura impamvu abantu babiri biyangaja gukundana bagashakana. Rero mu nzu y'Imana hariho kurambagiza uhereye ku mico myiza ubonanye umuntu, hariho kubona gufata ibihe byo gusenga, Imana ikazakubwira iti n'uyu. Ariko igihe cyageze, igihe kigeze, ndashimira Imana yuko jyewe nawe n'abo twiganye bose bari abo twakoranye umurimo, haba muri secondary, haba muri Christe, muri university, ntabwo abenshi muri twe twisanze tutagira impamvu zo gushaka girlfriend boyfriend mbere y'igihe. Niko nabibonye, niko mbibona abenshi. Biterwa bura naho umuntu aba yarakuriye. Ni ukuvuga ngo twebwe twumvaga ibyacu ari amasomo, ari ugusenga, twasenga tugasenga nk'abatarigeze biga ngo basubire mu etude. Twaba turi muri etude tukakora etude cyane tubigizeho umutima, nk'abatafashe, mbese nk'aho ari cyo twatumwe, mbese icyo ugiye gukora ukagikorana umwete, ariko tuzi yuko bigiye kuzatugirira akamaro, uko twashakaga kubikora rwose tukabinoza. Ibyo twakwita mu ndimi z'amahanga ku maximization. Rero ibyo ngibyo twumvaga byo gutekereza ibyo gushaka, kugira inshuti, uzakubera umufasha, uzakubera umugabo, ari ibintu ushyira kure, ntabwo byari hafi aho ngaho. Rero nagira ngo tudatinze turebe reference y'ukuntu nyine mu itangiriro uburyo Isaka yashakiwe umugore. Uburyo Isaka yashakiwe umugore,
turareba mu itangiriro ibice 24. Inkuru ni ndende, ibice 24 aho ngaho niho dusanga iyi nkuru, ariko duhere nko ku murongo wa 12. Yego. Wenda turageza ku murongo wa 17. Aha. Aravuga ngo arasenga ati Uwiteka Mana ya databuja Aburahamu, ndakwinginze umpihirwe uyu munsi, ugirire neza databuja Aburahamu, dore mpagaze ku isoko, abakobwa babo mu mudugudu basohotse kuvoma, bibe bitya umukobwa ndibubwire nti ndakwinginze cisha bugufi ikibindi cyawe unyweho, akansubiza ati nywaho, nduhira n'ingamiya zawe, aba ari we watoranirije Isaka umugaragu wawe. Yego. Ibyo nibyo bizamenyesha yuko ugiriye databuja ineza. Umugaragu wa Aburahamu yahawe assignment yo kugira igisonga cye. Yego. Ni nk'umutware w'abari abagaragu mu rugo ngaho ibwami kwa Aburahamu. Ahabwa assignment yo kujya gushaka umugeni, kurambagiza umugeni w'umuhungu wa Aburahamu, Isaka. Rero urabona yuko mu by'ukuri nawe ugiye mu byanditswe yasabye ikimenyetso. Yego. Iyo nkuru wenda si ubwa mbere yumvise, tujya tuyumva, no kuvuga ngo n'ababyeyi b'abasaza iyo barimo gusabana abageni hari ubwo bakunda kuyikotinga iyo abafite background ya Gikristo, bakavuga bati nje gusaba umugeni nk'uko twagize umuntu ibimenyetso nk'uko Isaka bamushakiye umugeni. Uyu yaravuze ati abantu nibasohoka kuza kuvoma ku isoko ariho bavoma, hanyuma nkabwira umuntu bikagenda bityo, umukobwa ndibubwire nti ndakwinginze cisha bugufi ikibindi cyawe, ngufite ikibindi cy'amazi, akemera akagira guca bugufi, akampa nkanywaho, kandi ati nduhira n'ingamiya zawe, arabaruwe. Ati uwo ngo arabariwe. Rero mu by'ukuri umuntu ashobora gusenga iyo yizera Imana, iyo wizera Imana, Imana dusenga irumva kandi igasubiza. Irumva cyane. Irumva kandi igasubiza. Impamvu yumva ikadusubiza ni data. Twe tuyiza imbere dushize amanga, dufite ibyiringiro bitarimo gushidikanya ko icyo tuyisaba ikidusubiza. Yego. Haleluya. Amen. Nuko rero iyo wagiye gusaba Imana ukayisaba icyo uyishakiye, ikajya igusubiza mu kwizera ufite, mu gukura ukorera Imana mu murimo w'Imana. Simpamya yuko wagejeje igihe cyo kurambagiza, igihe cyo gutoranya uwo muzashaka, ushobora kwibeshya, ushobora guhusha. Excuse me. Dore impamvu udashobora guhusha. Icya mbere, uri umwana w'Imana, nta kintu tujya tuburira kwa data. Icya kabiri, uri umwizerwa. Imana niyo kwizerwa. Nituyikorera tugakora ibyo gukiranuka, natwe izatwubahisha. Nk'uko wabivuzeho gato, wabaye nk'ubivuga ho gato ku rushako rwanjye na madamu, ku by'ukuri kugeza n'uyu munsi. Yego. By the way, niba utarubizi ukaba wenda utarabaze ngo ubimenye, ukaba udafite update. Yego. Ejo bundi dusoza umwaka ushize 2023 nibwo twujuje imyaka 16 mu rushako. 16. Ubwo turi bari umuntu abanye aho ngaho nyine, ariko natwe twaje imyaka 16 rero. Mu by'ukuri harimo experience, harimo amasomo. Yego. Ariko nkubwije ukuri imbere y'Imana ishobora byose, kuko ari ingingo nashyize imbere y'Imana, gusengera urushako, nkafata iminsi yanjye myiza mu bihe bitandukanye, nta nubwo byabaye agwa igihe gito. Yego. Namaze kumva mu mutima wanjye yego yuko igihe kigeze cyo gushaka. Mbwira Imana Imana sinzakorwe n'isoni. Vuga muvandimwe Goreti, niba hari ahantu nashoye igishoro cyo gusenga, ni ugusengera urugo uwo tuzabana. Yego. Yo ndabyibuka neza, n'Imana irabizi, nabitwayeho igihe gusengera umuntu wo tuzabana. Yego. Wenda hatagira unyumva akibaza ibindi, akabibaza iki. Njyewe nari narihaye kuvuga ngo Mana, ndashaka kuzashaka
mbere y'imyaka 32. yego. Imana rero yaranshubije ku myaka 31 iranyubakira, Aha. kandi narayibwira ngo ndashaka kuzashaka umuntu hatarimo kwibeshya, umuntu uvuye kuri yo, umuntu ntoranyije ntahubutse, yego. kandi nanone ntabwo ari ukuvuga ngo nari narabenzwe, kuko icyo gihe cyo nari narihaye, icyo gihe cyo nari narihaye ni icyo ngicyo, icyo nashakiyemo. Yego. Imana rero yaranshubije. Mu by'ukuri mu kinyarwanda biba ibyo bita mahwi. Mahwi ni ukuvuga nyine nta kwisoba na gatoya. Ndabishimira Imana cyane. Ni ukuvuga rero ari wenda abantu umuntu ashobora kugira amatsiko ati byakugendekeye gute. Yego. None se Nibyo dushaka kutubwira. Umuntu wakurangiye. Yego. Mwahuriye. None se byagenze bite? Umukunzi wanjye kandi umuntu w'Imana Joy, ukuntu byikoze njya mbishimira Imana. No kuvuga ase umuntu wajyaga adutumira gukora umurimo w'Imana aho yari ari no muri secondaire kuri Apredi ari Indera, kore secondaire Apredi Indera, yajyaga antumira kujya kubwirizayo, n'abandi benshi twari turi mu kademe b'ikigero cyacu, twagiye tugiye kubasura, habaga iyo spirit yo gusura. Ndabyibuka. Nabo iwabo bakadusura bakaza. None igihe kiragera harangije Orevo. Erevo yo yanayize hariya kuri secondaire kuri Kagarama, ariyo yari Kigali International Academy. Urumva rero twagiye dukunda kubonana kenshi, ntago hagiye haca igihe tudahura tubonana, ariko byari umurimo w'Imana pe, sinkubeshye. Byari umurimo w'Imana, nta gitekerezo. Twari abakristo, twari intama z'Imana zigira mu ijuru. Haleluya, amen. Kuko ibyo ngibyo kuri uwo mwanya, kuri icyo gihe cya secondaire, kuri iyo level, ntago byari bituraje ishinga. Yego. Urumva rero uko nasubiraga academy, n'ubu ndacyagiye by the way, uko najyaga nsubirayo kureba umurimo w'Imana, Imana yaduhaye gutangira hamwe na bene data mwese. Urumva icyo gihe namusangagayo ariyo cyagiye aza kurangiza. Nuko noneho njya musereza tugatera urwenya ngo noneho ngo hari igihe yabaye nk'ugenda nkurikira mvuye academy aza kujyayo, njya muri Kristo arahaza aza kwigayo, ariko ntituzi ikizavukamo. Yego. Rero ubu turimo tujya tubivuga muri iyi myaka, muri kino gihe. Ubwo ariko wamusangagaye ntagira agacucu umva kakubise mu mutima ngo ari kumuntu. None se ko ntari nageze igihe cyo nyuma yo gukunda no gushakisha ngo ndi muri recherche. Hari imyaka wari warihaye. Noneho rero jewe navuga ngo mu by'ukuri narabengutse, ntabigeze ndangira. Kubera iki? Ari mu bakobwa, urumva mwebwe, ari muri barumuna babo mbanyuho, kandi ari muri abo nyine ni generation nyine nabonaga abantu nabonaga. Nuvuga ngo rero ntawigeze ambwira ati umukobwa wo kwa runaka ati biki, nanjye ubwanjye nararebaga. No kuvuga ngo rero aho byaziye, aho urukundo rwaziye, icyo gitekerezo cyo gushaka umuntu tubana, nafashe ibihe byo gusenga, agenda avuga Mana ndabona hageze, kandi nawe urabizi harageze. Ubu noneho wagira icyo ubwira umugaragu wawe. Yego. Mu bantu bose twabanye, twagendanye, twakoranye umurimo w'Imana, Mana ndakwizeye ntago nzakorwa n'isoni. Yego. Ngiye kubona mbona Imana inyoboye kuri mwene data. Yego. Inyoboraho gute? Ni ukubenguka imico ye, ni ukubenguka ingeso ze. Yego. Ni ukubenguka kuba afite maturite mu gukunda Imana. Ibyo nibyo nasabaga, nari naratondetse. Murabizi iyo turambagiza, iyo abantu barambagiza bashyira ku rutonde, ugakora urutonde. Hari abashobora kwandika page gashira bafite ibyo basaba ngo ku muntu uko yaba ateye, uko yaba ameze. Ntabwo ashaka umuntu usa gutya w'inzobe, w'igikara, mugufi, muremure. Bitwona ntabwo wagiye twongeraho. Nkubwiza ukuri ibyo ntago nigeze mbijyamo. Ntago nigeze mbijyamo, nkubwije ukuri nk'umuntu w'Imana. Ngewe kondisiyo ya mbere uko nayo ntondetse ibintu, icya mbere umuntu wubaha Imana. Amen. Wubaha Imana by'ukuri atajijisha. Kandi nkaba ndi convaincre, nkaba numva muri jye nzi neza yuko Imana izamunyereka, kuko ntijibeshye. Uwo muntu ukunda Imana uzayubaha mu kubaho kwe kose no kubana kwacu, uzashyigikira umurimo nahamagaye gukora, kuko numvaga umurimo uzakomeza. Ntazi ngo bizamera gute. Uwo muntu ugira ingeso nziza, uwo muntu uvugana ikinyabupfura,
adashamara, yego, uwo muntu utuje, uzuye amahoro, yego, uwo muntu ufite ubuntu bwo kuzakira abantu atari selfish, ubwo mu rugo rwacu wenda harageze, yego, uwo muntu uzajya aba ari mu mwuka avuga Imana, yego, uwo niwe numvaga nsaba Imana, kandi niwe Imana yaguhaye urwo rutonde rwose. Cyokora none nkavuga ariko Mana noneho nawe rwose ibyo byose nabivuze, ariko anabaye anize kameme ku rwego rwa university nabyo Mana uzabimpe nubona binkwiriye, ariko bitanabaye nabyo nta kibazo. Nabisabaga gutyo nkajya numva avuga ngo uzame yarangije ntuza lisansi, ibindi wenda azabyiga nyuma azagira gute. Ikintu gitangaje ubwo ngiye kuko hari harageze Murambagiza ari ku ishuri, yego, akiga, Murambagiza ari ku ishuri, ari mu wa gatatu, Murambagiza numva mbizi ko amasomo agikomeza, icyo gihe hariho kurangiriza ku myaka 4, hari SFB, tujya tubisubiramo. Imana yaduhanye umugisha kuko Imana yarakoze, kuko nyine Joy ya graduatinze afite umugabo, afite umwana, wow, afite lisansi, yari afite byinshi. Urumva gihe nubwo mu by'ukuri mpamya nti nyine Imana yanshubirije igihe, nibyo nawe yamushubirije igihe, kandi noneho iramutangaza ku bintu byinshi icyarimwe. So rero umuntu ashobora kubenguka, umuntu ashobora gusaba Imana ibyo bimenyetso, umuntu ikigaragara ariko akwiye kubyitondera. Yego, iri ni isezerano umuntu akora, urushako ni ikintu umuntu adahubukira. Yego, isezerano ry'urushako ni ikintu udakwiye gukora uhubutse ngo ejo uzicuze nabikoreye cyangwa ubivemo. bivuga ngo rero mu by'ukuri Imana uko izagenda ishoboza abantu abo batarashaka, ibiba na byiza byo nabonye, bitavuze ko umuntu atamara n'igihe gito, ariko nakuriya kuntu ko kumenya umuntu runaka ukamara igihe mukabanza mukamenya, kuko mu by'ukuri igihe maze kumubwira ijambo ryerekeye urukundo ko wifuza ko muzabana, mbese wazankundira tukazabana, wazankundira, iryo jambo kuri mubitsa, hagati yo kuri mubitsa akambwira ati nzagusubiza, Imana imumugisha nta nubwo yigeze atinda rwose, bivuga ko byabereye igihe yaba ku ruhande rwanjye nawe ntawahubutse. Noneho ambwiye ati yego, haciye igihe pe, twakoze ubukwe tumaze imyaka hafi yenda kuzura 2. Yego, ambwiye ati birashoboka, reka tubisengere kandi tugende intambwe ku yindi dutegura, hanyuma tubimenyesha n'abavandimwe n'imiryango. Yego, ubwo rero bigiye kiragera, haranyitura risinga ku bavandimwe bari hafi, kiragera n'umuryango impande zombi. Mu by'ukuri ndi umuntu unezerewe. Amen, amen. Ndi umuntu unezerewe, kandi nawe haba igihe twabaga uri hano, haba ari igihe wagiye hirya gato kubw'inshingano kubw'imirimo yari hari icyo gihe, nawe njya ndeba nkabona rwose nta kwibeshya kwabaye, Sister Gorete, mbareba nta kwibeshya kwabaye, kubera ko mu by'ukuri abantu b'Imana baramenyana. Yego, umwuka arondora mugenzi wawe mu mwuka, ushobora kumenya iyo umuntu ari stress afite ibintu bimugoye, biragaragara, ntabwo bishobora gutuma, ntabwo byihisha. Rero ndagira ngo mu by'ukuri tugire inama abantu bubakanye muri Kristo Yesu, yego, bakaba bumva barakwiranye neza. Bravo, yego, felicitation, kandi mukomeze murwubakiye kuri Kristo. Satani ntabwo asinziriye. Satani ntasinziriye, nta n'ahantu atatera amabuye n'imyambi, ariko Imana yacu iri maso. Nituzakomeza tuyizeye, nituzakomeza Kristo ari we mutwe w'urushako rwacu, w'urugo rwacu, nituzakomeza umubano wacu, abana Imana iduhaye, haba abantu bashaka ukabona ntibyihuse guhita babona urubyaro. Yego, ntibivuga ko Imana atari Imana. Oya, umubano w'aba bantu babiri bashakanye mu buryo bwejejwe, mu buryo bwera bw'Imana, bagasezeranywa imbere y'Imana n'abahamya n'Imana. Na Satani rega yararebaga
imana expectation y'ijuru ishaka ko bakomeza bakubaha imana mu bikorwa, mu mvugo, mu mico, mu myifatire, mu migenzereze, kuko turi inzandiko zisomwa na bose. Abatarashaka birashoboka gushaka ushakiye muri Kristo kandi urwo rugo rukubakwa, ndetse iyo nta mwiryane, iyo nta mujinya, iyo nta mukushi, iyo mutemereye Satani riba ari ijuru ritoya. Kandi ni inshingano y'abashakanye bombi bakundana muri Kristo kurinda urugo, katubyite ko ari ukuvuga ngo reka nindi izamu ryanjye n'umufasha rindi izamu, tugire aho duhuriza, ducunge neza, Imana ikomeze yitwa Imana, iby'Imana ni iby'Imana, n'ibya Satani biramenyekana. Umuntu ari mu mwuka ashobora kurondora ibindi ko atari iby'Imana. Umuntu ari mu mwuka ashobora gusobanukirwa akamenya neza, kuko ari maso, aho icyabasha kototera urugo no kurusenya cyaturuka. Nawe abantu bajya bambaza batari ko tubwira ibanga ryawe, buriya uriya mudamu koko wamushoboje iki? Wagiye kumubwira ijambo kuko bigashoboka ko yari strong cyane Joye. Ndashimira Imana rwose, I am so humbled. Ndashimira Imana kuko yanshubije neza, sinshidikanya nawe yamushubije neza. Kuko muri iyo myaka 16 nta jambo rye ribinzi, ntacyo gukora icyo bita ngo kuzinga umunya, nta jisho ribi, kandi nanjye ni ukuri imbere y'Imana ishobora byose ntabyo. Ntabyo nkuziho bahinga, nabibi pe. Ariko se reka nkubaze, umuntu yakwiga kuvuga ntabakuze? Umuntu ariko byaturuka hehe? Ariko uribuka ukuntu mu busore bwacu n'ubukumi abantu bajyaga bareba umuntu kandi gishirira n'umuriro, ariko buri umuntu yamuturuka. Ndimo ndavuga abantu icyo gihe muri bo batari bakamenya Imana, batari bakagize umuco wo mu rusengero mu nzu y'Imana, ukumva avuze nk'ijambo nk'iryo arimo abyibaza koko nanjye ndabireba nkavuga nti uzi ko Imana itwikira abantu bayo ku buryo bahinduka nk'umuriro, ku buryo bahinduka ikibatsi cyakotsa umuntu mutavuga rumwe. Ariko ndimo ndavuga mbese umuntu ntashobora kujyana mu mabi, kuko urarinzwe, uzengurutswe n'ubwiza bw'Imana. Imana yagushyizeho like hedge of protection, Imana yagushyizeho igikundiro, ntaho Satani yamenera. Rero turabwira abantu ko urugo n'amatungo nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, umuntu yabiragwa n'ababyeyi, ariko umufasha mwiza aturuka ku Mana, muhabwa n'Uwiteka. Haleluya. Ndumva ahari ari mu Migani ibice 19, umufasha amuhabwa n'Imana, ngo umufasha mwiza niko birivuga. Reka nkubwire, abantu be kujya bagira ubwoba. Umuntu nakizwa akakira Imana neza mu mutima we, akabaho uko ishaka, ntabwo azakorwa n'isoni, kuko natwe tutakozwe n'isoni. Haleluya. Ni ukuvuga ngo Imana iguha kwirinda, ikaguha kukwiyegurira, ibikubikiye kuzaguha ibisubizo. Haleluya. Kandi mu by'ukuri kuko turi ku isi hano tutari abamarayika, naho umuntu mu by'ukuri wakurikira kino kiganiro akaba hari ibyashatse gutera umwe mu bubatse bikagira ingaruka kuri mugenzi we, abo bantu twajya inama yo kugira ngo basubire ku mavi, bafatane mu maboko, basengane, basengeshe umwuka, basengere mu ijambo ry'Imana, basubire ku isoko, barebe Yesu, bubura amaso barebe Yesu, bahanga amaso ku musaraba. Igisubizo kizaza, igisubizo kize nk'umuti ku kibazo cyashakaga gutuma ya mahoro acubangana, gutuma ya mahoro abura. Abo bantu barebe Yesu. Nanone uwaba yaragize ibyago byo kuba yarashakanye akagira urushako, yibwira yuko ashatse mu nzira za Gikristo, nyuma ntibimubere byiza. Ikintu twavuga nuko Imana ntiyakuretse, Imana ntiyakwibagiwe, ntiyagukuraho amaboko kubera yuko wisanze warahisemo nabi, cyangwa wari warahisemo neza, hanyuma umuntu mwari muri kumwe arakudesova, araguhemukira, aterwa n'imigambi mibi,
ndababwiza ukuri haba hariho chance yo kongera kugirirwa neza n'Imana, kandi nkavuga nti Imana ntizemera yuko tuba abantu bababaye bajya mu mibabaro tukazarinda tuva muri ubu bugingo twishwe n'umubabaro. Imana ihorira Imana yo kuduha amahirwe n'imbabazi. Nkavuga ngo komeza uba umwana mu rugo kwa data, komeza utete muri yo, komeza uba umutoni w'Imana. Imana ntabwo ijya ibura uko ibigenza, izaca inzira mu gihe cyayo. Imana ibagirire neza rero. Numva ntatinze n'ibyo bintu nashatse kuvuga, bivuga uko bibirikare ko umuntu umwe bamurambagirije, ikindi na from experience kuri jyewe ku rugero rw'abantu twagiye tunyuramo nuko Imana yagiye itugenza. Amen, amen. Yesu aguha umugisha cyane Pastor Bahire. Turafashijwe, ndumva nongeye gufashwa cyane ku rugendo rwe rwo gushaka fiancé. Yagiye avuga ko kera wa mugani ntago habagaho ibintu byo kuvuga ngo afite fiancé. Muri iki gihe usigaye usanga n'umwana muto ukumva ngo afite fiancé. Ukavuga fiancé ni ibiki koko? Mu myaka yawe ukwiriye kuba ufite fiancé ukiri muto utararangiza no kwigana, ntabwo bishoboka. So Imana rero iduha ubwenge aho muherereye hirya no hino. Turasenga ngo buri umwe asobanukirwe Imana yiringiye imugira inama, kandi yigishije Imana inama ikugira inama nziza ukamenya uwo muzubakana. Hari igihe bakurangira, hari n'igihe wasenga Imana ikakubwira ngo nuriye, kandi watera urutambwe wamubwira ugasanga nawe ari ready. Yavuze ukuntu yateye urutambwe igihe kigeze, yabwiye Imana, abwira Joy yaremera. Joy yihangane ko turamugarura mu magambo yacu, ni inshuti yacu, turamukunda, kandi ko nk'uko yabivuze wenda batamuzi ni ukuri. Izo character zose yavuze Bahire niko njyewe ndamuzi. Joy tukorana umurimo w'Imana. Rero nawe aho uri washaka neza bigakunda, Imana yakugira inama. Umuntu yagutungira agatoki, yego, ariko niba nanagutungiye agatoki gerageza nawe gushakira kugenzura, ariko uyu muntu koko nibyo cyangwa ndahubutse. Ariko nanone tugarutse kuri ba bandi wenda navuga ngo bahisemo bihuta, hanyuma ukaba ubona ibintu byaranze, ndakubwira ngo humura. Ibyo gutunga agatoki waruvuze. Yego. Ibyo gutunga agatoki nibyo mwene so yagutungira urutoki. Yego. Ariko njye mba nshaka kugira ngo ntange umugabo w'Imana. Imana mbanze nyibaze. Erega Imana tuyigererayo. Mbanze nyibaze kuko hanze aha hari ushobora kugambana na mugenzi we, noneho uwo muntu akazatunga agatoki bafite ibintu baziranyeho. Ariko ndakubwiza ukuri, umuntu niba mufashe igihe cyo kugendana, urimo uramwigaho, wenda uzamubwira iryo jambo ryo kumusagestinga, ryo kumupropose, cyangwa se wararimubwiye. Niba utwaye igihe cyaba amezi 6, cyaba umwaka, cyaba kurenza, ndakubwiza ukuri ntago uzabura ibimenyetso bikwereka kuri ya muntu ari umukristo, ari umuntu w'Imana. Icyo twavuga cya reality nuko hanze aha ngaha ingo zigiye zisenyuka kubera abantu, umwe yabengutse undi kubera housing, kubera imiterere y'umuntu, ikimero. Ibyo rero ntago mu Mana, mu bukristo ari byo bikonta. Imana ifite imbaraga ishobora kuguha umuntu ufite koko gutera neza, akaba ateye neza bya bintu bavuga ngo inside out, sibyo? Akaba no mu mico ari muzima. Imana ishimwe. Ariko igikuru icyo twarebaho cy'ubukristo cy'abantu bamenye Imana, ahubwo ni umuco wa muntu afite, umuco wa gikristo, indangagaciro. Ntago mushobora kugendana n'umuntu 2-3 ngo umubone nk'umuntu uhubuka, umugirire confiance. Tuvuge ni umukobwa, uri umuhungu urimo uramurambagiza, cyangwa se ni umukobwa arimo aragenzura umuhungu ukuntu ameze. Niba umuntu adafite indangagaciro, akaba hari values, indangagaciro ntituzihuje. Ubwo tudahuje rero, nkaya mvugo, hewe inkweto ntago yakwira mu yindi, ntabwo zakwambarana. Umuntu akoze nk'ikintu kidasanzwe, urakomeje akongera akagisubira. Ubwo niba uri mu bihe byo kugenzura, katubyita ko ari ukugenza, wenda se niba wenda urwo rukundo aho rwari rugeze, ushobora se wenda no kuba confident ngo ubaze uwo muntu uti ariko se ibi kuki ubikunda, kuki kenshi jyamo n'ibintu bigenda bityo.
aho kugira ngo umuntu azarware umusonga yego n'igifu umuntu yicwe na Kandi stress bijya bibaho. nyuma icyaba cyiza ni ukudahubuka yego icyaba cyiza ni ukwitonda kandi umuntu akitondera mu Mana yego yego amen Yesu aguha umugisha cyane Bahira aratwongereye ati niyo bagutungira urutoki ariko banza ugenzure nawe unabaza Imana wihubuka birashoboka ko bakurangira nibyo kuko na Aburahamu abwira igisonga kujya kumurambagiriza hari aho yamubwiye hari naho yamubujije rero nawe baza Imana ikubwira aho ugomba kujya kurambagiza udahubutse ejo nihagira n'igitotsi cyiza uzabona no kubwira Imana uvuga ariko Mana uyu muntu uko wamumbwiye ibihamya ABCD ko bigenze bityo icyo gihe Imana ifite kuntu izakonsonga umutima wawe rero turabashimiye cyane inshuti zacu mudukurikira hari ikindi kibazo mwumva tutavuzeho cyangwa tutavuze neza mwatwandikira mu gikari tukazongera tugahura tukabiganiraho Imana y'amahoro rero ndavuze ngo ibaho umugisha kandi ni ukuri ibubakire twese itwubakire ni ukuri uwubakiye wese muri Kristo yubakirwe nawe mumaramaze mutandukane n'ibibi no kwishushanya oya niba ukunda umugore wawe mukunde mugabo nuko ijambo rikubwira nawe mugore gandukira umugabo wawe nuko ijambo ry'Imana rikubwira ibyo nitubikora neza twese tuzasucceedinga mu ngo zacu nta gutandukana kuzabaho nta kubabaza abana kuzabaho ikibazo kihaba ni ukumva yuko wowe urishoboye n'undi arishoboye icyo gihe ntabwo tuba turi mu nzira y'ubumana tuba tugiye mu nzira y'isi isi niyo ipfira byemerewe kuvuga ngo njyewe nakwibeshaho n'undi yakwibeshaho ariko mu by'ukuri ingingo nyamukuru yo kubana kwacu ntabwo ari ukuvuga ngo tugaragaze power dufite oya ni ukugira ngo dusohoze icyo Imana yakuremeye nawe icyo yandemeye hanyuma twese twubake ubwami bwa data rero tugeze ku musozo tubashimira cyane ngo Imana ibahe umugisha dusaba umukozi w'Imana Bahire kugira ngo asengere abubatse kandi asengere nabo batari bubaka bashaka kumenya guhitamo kwabo Imana ibayobore kugira ngo bazahitemo neza baticuza mu buzima bwabo murakoze cyane murakoze cyane reka dusenge Mana data Mana y'urukundo Mana y'imbabazi urakoze kubw'iki kiganiro reka mu mbaraga zawe kizategwa amatwi na benshi kandi kigira abo gifasha mwami data wera iyi ngingo y'urushako umuntu kugira ngo amenye uwo bazabana ni isomo rikomeye ni isomo ni inyigisho umuntu yavugaho igihe kirekire cyangwa mu bihe bitandukanye mu byiciro turagusaba kugira ngo ukomeze udufashe turagushimira kubwo imiryango myiza waduhaye tukagira umugisha wawe wo gushaka neza no kuba twuzuzanya n'amahoro dufite mu miryango yacu turabigushimira Uwiteka Mana kuri abo bose bashakanye bakundana muri Kristo Yesu ndakwinginze kugira ngo ntibazakorwe n'isoni bakomeze bakwisunge bakwiringire kuri abo batari bashaka Mana nubamara ubwoba kandi nugendane nabo bakwisunge kuko ni wowe uzabatoraniriza abakwiriye urakoze Mana yacu shimwa himbazwa shyirwa hejuru ni mu izina rya Yesu twizeye amen amen amen